Mugace ka gatanu ka Tour du Rwanda 2023 abasiganwa bajye guhagurukira mu karere ka Rusizi berekeza mu karere ka Rubavu mu Faransa Thomas Bonnet ukinira ekipe ya Total Energy ni uje guhaguruka mu karere ka Rusizi yambaye umwambaro w'umuhondo bivuze ko ari wayoboye bagenzi be ku rutonde rusange ninde usesekara mu karere ka Rubavu ari ku mwanya wa mbere ese uyu mu Faransa araza kugumana Maillot jaune byose nibyo kwiteka bujyanye no kuzigama ngira ngo buri muntu wese mu gihe cya COVID utarazigamye mbese yasigaye inyuma ubu rero tukubwira abanyarwanda bose by'umwera kwa Nyarubavu ngo muze muri Kolere Banke kuzigama n'urugendo ntagaruka kuzigama ari uko ubonye ibizazane nibaze rero dufite service cyangwa se produits zitandukanye zo kuzigama aho ushaka kuzigama ejo hazaza uzigamira amashuri y'abana tujyamo content kwanteganyiriza minuze tugiramo umuntu ufite umushinga uvuga ejo nzafungura boutique ejo nzakora ubukwe ndashaka kugura imodoka ntago ari ibintu ubyuka none ahangaha ngo tugende ubigure ariko muri Kolere Banke turagendana nawe tukakwereka uburyo wazigama tukanakungukira amafaranga ashimije si ibyo gusa rero mujyi wa Rubavu abantu umuntu ushaka kubaka mu myaka runaka iri imbere nabo dufite konti yitwa yubakire aho utangiza ibihumbi 35 ariko buri kwezi byibura ugashyiraho ibihumbi 15 bitewe n'intego uhaye baba bati nyenda ashaka kuzubaka inzu ya miliyoni 50 undi akaba afite intego yo kuzubaka ya 30 rero biterwa no n'umukiriya cyangwa se n'umuntu intego afite ariko tujyana muri iyo ntego tukagendana muri urugendo ikindi konti tujyana ni konti broker aho usanga
umukiriya azana amafaranga byibura kuhera ku mezi atandatu kuzamura tukamwungukira bishimije bitewe n'amafaranga azanye rero nibaze bizigamire bazigamire ejo hazaza bazigamire amashuri y'abana babo ariko banaryoherwa na serivisi nziza za College Bank Umunyafrika yepo Ormiston Callum yegukanye etape ya gatanu ya Tour du Rwanda aba basiganwa bahagurukiye mu karere ka Rusizi berekeza mu karere ka Rubavu hari ku ntera y'ibirometero 195 na metero 500 uyu mukinnyi yakoresheje amasaha 4 iminota 59 n'amasegonda 51 nyuma y'agace ka gatanu kandi umwambaro w'umuhondo ukaba wahise ufatwa na Lecerf William Junior ukinira ikipe ya Sudar Quick Step Tour du Rwanda izakomeza hakinwa agace ka gatandatu abasiganwa bazahagurukira mu karere ka Rubavu berekeza mu karere ka Gicumbi ni ku ntera y'ibirometero 157